ntabwo ibyo by'imyenda ntabwo uzi imyenda bya birimo kuko twavuga kujya kuzanteka ufite umuceri hano ngo igihe ujya fara abashyitsi umukogo ntabwo natwe abakozi turi abantu te sa nahe by'amasengesho ngenda ansengera sa nsengera we gatera ngwino nare we gatera karamo rwose ngwino nzana na bya bintu nazanye muri envelope ibi hari envelope nazanye mu gitondo irimo ibitunguru oya hari envelope nazanye irimo nuze imyenda y'umwe birabyi by'umweru bisa naho bizana zana hano n'ibi ntabwo nagiye kubikoropesha nuko nabanyagigera ukoropesha nagize mitosha ngure kujya nkoropesha icara umva rero tawusi ariko jya wicara neza no karira umugongo so mbaraga zibanye ziba zikubungamo uzihorere urabona wambaye kuzi guteka uteka neza hano hagiye kujya haza abantu batandukanye abantu dukorana umurimo w'Imana ugomba kujya wambara neza ambara n'ingofero bose uziko noza uzi ibintu byankoreye yakoze uziko rwarugiye ko kwiba baruciye banza wambara ingofero ariko ngiye kumukubita nkavuga ngo nkora pase nari kukishikirwa shaka ngenda kubwiye ngo banza wambare ingofero ambara shiramo ntabwo atuzongera kuri pase shiramo banza wambare ariko shiramo nzakirwa ibura ko amagambo ni menshi nayiki ko ufite amahane ariko umva rero ngubwire tawusi ugomba kwitoza gusenga kinje guteruza ambara ariko shira mu mutwe ariko boss byababaje oya ibikise ubu ugiye kuba chef ukomeye cyane uteka wambaye ingofero n'itabuye wancatse nkunze ngiye gukorera ariko ngiye kubwira ikibazo nagize ntabwo cyo ubu musenga ntabwo ampanira umuntu yagukoze ikibazo ariko kugira ngo unaze nakinze arujwibura ibyo nta kibazo abashina urujwibura oya ntukaje urwana nta muntu w'Imana tuza nta muntu w'Imana ugira amahane nta muntu w'Imana urwana kurwana ni icyaha kurwana ni ibintu bibi cyane ambara itabu oya inyana yaje muri akora bayita bitarafu ariko se ambara nk'uko nambaye rino kote andatisha ngo paka pase n'imodo ariko mbere yuko uza hano ubundi wabagaye nakorera ku mugore w'umufaransa amafaranga ndanje uri indindagire muri uru rwego yamwereye ko nako ntabwo bisogera icyo ngiye impuriya nta kintu kikurimo ariko ngukundira ukuntu uzi guteka ariko uritesha mutwe noneho se iyi ngiyi reba hano iyi ni ishati uhamujyanye yambarwa n'umuntu uri gukora mu gikoni cyagize amaboko shyiramo neza ariko iwanyu nyago iwanyu menya mwana sengaga nyabingingira kuko ufite imbaraga nyinshi zigukorera mu neza usenya yajyana gusenga abantu bambana na iyi nanga yo gusenga niyo haguruka funga neza kandi ndaza no kukuzanira inkweto zo kujya urumva ugomba kujya uhora usa neza iyo utekera umukozi w'Imana ugomba gusa neza niyo ko mandi guteka hano ndashaka kuzandikaho izina nandikeho Kavuyo cyangwa se nandikeho Tawusi kubera kwiga nkafata byatumye abafanya bishimye noneho urumva uretse gatori ndashaka kubanza kugusengera nkagukorera amasengesho izi mbaraga zigukoreramo nkazigutaza banza upfukame hano duhamagare Imana soza guteka banza upfukame duhamagare Imana erega ibyo kurya n'ibyinda n'inda n'ibyo kurya pfukama ngiye kugusengera mpamuraho imbaraga zikurwanya nkubite hasi nyabingi ndasenga mu mirire nayo nyine nkahaga njye gukingura abandi ntabwo ukingura irembo ryo ku muryango urakingura irembo ry'umutima urakingura irembo ry'umutima wakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wamujyanye hanyuma ukunkwambitse neza
niko ari bwambi ku bugingo bwawe neza akwamurure himbara agutandukanye n'akarande iwanyu n'akavukire. Ako boss zagure telefone nanjye nzajya mbasha guhamagara telefone ndayigura reka tubaze dukore telefone ndashaka kukwamurura hizi imbaraga mu izina rya Yesu. Wereka amagambo tuyareka dusenge. Uwiteka Mana ishobora byose mu izina rya Yesu ndi imbere y'amaso ya muri aka kanya. Uyu ni umugaragu wawe Tausi ndatera mwamurwe imbaraga zimurwanya. Ndahamagara imbaraga z'Imana. Ndahamagara gukora kw'Imana. Uyu ni umugaragu wawe mwana. Nubwo afite ibibazo bikomeye bimuhagaritse umutima, bimutwara ubwenge byamujujubije mubise hasi umwuka mu izina rya Yesu. Ndavunagura ndafatanira. Bakashitani kwa jina la Yesu. Agiyesu. Tausi. Uyu muntu si umudayimoni. Tausi. Nsengera umuntu twicaranye mu bure araragisase. Tausi. Sengera kutengiwe sengera Fagora sengera wazane Yesu wadu kudusani muciye Tanzania yazanye hano sinshobora. Tausi. Nta umva ibyo bintu by'amasengesho ndarihaza ndariramiwe haransenya nzanega yanzanye n'umukozi umwe mu birya none wagiye gutangira kugeza abantu ngo ndabakira ngo ndatekana bataka Imana n'umudayimoni Imana n'umuzimura Karame uri ndi mu gikoni nagiye guteka.